Ariko ku rusengero buriya byari bimeze gute mwabana? Ngewe iriya ndirimbo nayikunze rwose. Twaririmbye neza. Reba uriya muhungu wari uri inyuma yanjye. Ariko noneho uwo ari inyuma ye, umva, yazambyaga neza neza. Ubwo se Neza. Dirija ntabwo mwamubonye? Dirija se? Ariko urasetsa. Umva, njye nakurikiranye amakuru y'uriya muhungu wari uri inyuma yanjye, yarahogoza we. Rahira. Nzaba numva ku cyumweru nimba mutazabyica, ariko njye byancaga mu jisho nkabona nta kintu na kimwe kiri Umva, njye kugenda rwose. nacecekaga nkumva ijwi rye gusa, nta n'undi Umva, numva. Urabizi? Hmm? Urabizi mute? Karame. Niba yahogozaga, tugomba kumugira uhagarariye ijwi, tugomba guhita tumutora. Murabizi n'ikindi, nimumushyira hejuru azajya yiryanga, abakobwa twese twaramukunze. Nyine azirya aririmbe neza. Ahubwo azabyica Ariko akajya umva nyine yirya. Nkubwire, ntabwo uzi technique yo kuririmba, uzambaze ngewe oda. He, umva, nagiye n'i Kigali muri Chorale de Kigali. Naririmbye. Nuko bigenda gute? Mhm. Mbere umva, ariko njye gaje nta nabivuze pe. Rero ku rusengero ibintu umwana aba ari uburyohe, ngiye Uzambaze buriya. njye wagiye i Kigali. Mutesi. Muraho neza, Rugari, amakuru? Amakuru? Oda. Gaju. Amakuru se? Ni meza, ariko ndabona ukeye da. Komera, Gaju. Bitesi. Ni byiza. Yewe wenda twari tuburanye. Ntabwo ari cyane. Yewe we, uzi ko mushiki wanjye witonze yambwiye ngo aragukumbuye? Kuko ntabwo mperuka kujya kumusura, ariko maze iminsi kwa nyogokuru. Kwa nyogokuru umunsi wamaze igihe kirekire. Ntabwo ari kirekire cyane, ni uko yari arwaye, ariko naje. Ubundi si yobaye ko ari muri vacances. Gusa yambwiye ngo aragukumbuye rwose, muri iyi minsi ugerageze uze kumusura. Ehe, ahubwo burira mugezeho. Twabasuhuzagaho. Sha, murakoze ni ukuri. Sawa, nta kibazo. Sawa, nta kibazo. Umuhanda mwiza. Ariko se buriya ari kumbwira iki? Arakubwira gusura umusheri wawe. Njyewe gusura iranshinze? Iranshinze. Ni inshinzi se kandi? Umuntu ugiye kuntwara ubumuga bwose, wacyura wasura Vugisha ukuri. Wasura mukeba wawe. Mbwira tuzagende tukajibabure. Ariko se ubundi kagaturuka mu mujyi kakaza kakadutwarira Rugwiro twakuranye, ngewe. Yumvira nawe, nagiyeyo twarwana. Umva, abana bo mu mujyi baba bafite itoto mwana, ntabwo ari nkatwe duhorera imyumbati. Ariko Baba barya se ifiriti. Ntabwo nkeye, ariko wagiye ureka. Nese urukundo Nyine- n'itoto bihuriye? Hari igihe bikundira amafaranga nyamara. Mva, tuzakajwibagura ahubwo kari agakobwa tukemeze wanjye. Kikoza tuzagufasha. Umva, ngiyeyo si ukubabesha, twarwana. Ni ukugacisha. Reka ubundi uzagenda, urumva, ugende nugera mu rugo twe twasigaye inyuma kaguherekeze, ubundi tumva. Iyo niyo sure. Gusa nyine Ni sure. reka dukomeze inzira zacu tugende. Sha, tumwihore yaducumuza. Sawa, tugende.